بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد إشمعني كوزني بسنجز بجزا بكي الله سبحانه وتعالى أما هو رني يكون هم محمد صلى الله عليه وسلم نبي ونبي سانجر نجندب نبي زاكم إذا كجري تلنج متشاب كوزا جزا كموس يمرؤك الله سبحانه وتعالى كي أدشرا مرا مري ميسي إشمي ينبريو كوز iminsi ikomeye cyane kandi ihambaye imbere ya allasubhanu taala iminsi ihanitse iminsi myiza kurusha indi yose mu minsi igize umwaka ahangaha niho habonekamo n'umunsi wa arafa ariwo umunsi mwiza kurusha iminsi yose y'isi ahangaha niho habonekamo ibikorwa byinshi bitandukanye byo kwegereza Allah allasubhanu huwata kubw'iyo mpamvu nyagasa ni allatabara kawutara akazamura iyi minsi mu rwego akanayubahisha imbere ye akanakunda igikorwa gikozwe mu kurusha ibindi bikorwa aha mu bikorwa bikorwa muri uyu munsi icyo ngira ngo tuganireho cyane kurusha ibindi ni igitambo igitambo ni ya maraso amenwa ku munsi w'ireidi nyuma y'isengesho ry'ireidi akamenwa ari amaraso ikibagwa muri ya matungo tworora muri ya matungo y'ubwoko bune ari bw'ingamiya inka ihene n'intama hanyuma ukamena ugambiriye gushimisha Allah allasubhanahu ta'ala no kugera ikirenge mu cy'intumwa za Allah allasubhanahu ta'ala aburahimu alayhisaramu n'abamukurikiye mu ntumwa

cyari n'ikimenyetso cyo kumvira Allah allasubihanahu ta'ala kuva na kera na kare no kugeza ku munsi w'imperuka kizahora ari ikimenyetso mu bimenyetso bikomeye bigaragaza abagandukira allasubihanahu ta'ala aho amena amaraso y'itungo nta wundi ushaka gushimisha usibye allasubihanahu ta'ala ari kure y'ibangikanyamana na kure yiterekera na kure y'ishengerera na kure y'ibindi byose muri bya bindi by'abandi bashobora gukora ariko batagambiriye Allah subhanahu wa ta'ala igitambo ni ibada ikomeye cyane ni ibada muri ibada ziri mu rwego rwitwa shahair shahair ni ibada cyangwa se ni amasengesho y'ibimenyetso biranga uw'isilamu bikanagaragaza n'umuyisilamu aho ari ni nayo mpamvu ntinyagasane allasubhanu nk'uwataha aravuga ibijyanye n'umutambagiro nyuma yo kuvuga ibitambo.

ese nawe urimo ubahamagarwa na Allah subhanahu wa taala ese nawe urimo uba intumwe y'imana solilahu ariyiyuwasilama nk'uko tubibona muri hadishi za esharu rya lahawe avuga ko nta gikorwa cyiza umuntu yakora ku munsi w'irereyere kiruta gutanga igitambumuri hadishi za bedawudu kandi hadishi zidafite icyo zitwaye ese nawe uritaye ari kuba cyangwa se witeguye kujya muri uyu murongo nawe ukaba umwe mu Allah bagaraguba allasubhanahu taala beza cyangwa uri buze kwirukanka inyuma y'ibishuko by'isi urindagirane n'abarindagira wite ku bindi wibagirwe icy'ingenzi kuruta ibindi cyo wagombye kubushyiramo imbaraga kurusha ibindi aha umuyisilamu akwiye kumenya ko igitambo ari ibada muri ibada zikomeye cyane mu idini ya isilamu kandi ko agomba kucyitaho no kugitekerezaho nk'uko atekereza ku zindi badati cyangwa se nk'uko atekereza ku bindi byaha agaciro muri we ariko akamenya ko ikingiki kigomba kuba ari ikintu gikomeye cyane agomba guha agaciro aha zimwe muri suna na zimwe muri ibada y'abayisilamu babura by'umwihariko kubera kwiringira inkunga z'abandi cyangwa se kwegamira kwegama ku bikorwa byakozwe n'abandi kubera ko runaka mu baturanyi bange yabaze inka ngewe icyo gihe ntago nzabaga hashobokana iriya nka niye nuko umunzani we w'ibyiza n'imbere ya allasubhanahu wa taala nta cyawe na kimwe kiri muri iriya nka runaka yabaze kuba waba uri mu banyuzwaho ibitambo by'abagenzi bawe ukaba uri bubaga ibitambi ijana magana abiri magana atanu cyangwa igihumbi ibyo ngibyo ntago biguha kuva mu mubare w'abagomba gutanga igitambo n'ibyo bitammba igihumbi watanze nibyo abandi nta cyawe na kimwe kirimo na buri wese kandi agomba kurushanwa uko ashoboye kugira ngo agere kungabiriza allah subhanahu wata'ala atagiye biguru ntege cyangwa se ngo atange impamvu z'imfabusa n’impamvu zidafatika kandi zidashinga za zindi zo twitwaza iteka ryose iyo dushaka kugira ngo dukwepe impuhwe za allasubhanu huwata dushaka no kugira ngo dukwepe ibyiza bya allasubhanu huwata twarangiza tugahindukira twihuta tuvuga tuti nyagasani turakwinginze duhe nyagasani turagushaka ko udufasha muri ibi nibi ngibi hanyuma nanone kandi tutabona ibyo twifuje kwa allah tugatangira kwitangira itama no kubabazwa n'ibiri kutugeraho nyamara twibagiye ko allah ubwo yaduhamagaye natwe tutigeze tumwitaba ni nayo mpamvu bamwe mu mamenyi umwe mu mamenyi yabaje guhati bite ko dusaba nyagasani ntaduhe arababwira ati ni uko nyagasani yabahamagaye ntimumwitabe nyagasani yaguhamagaye ntiwitabe nawe ntugategereze gusaba ngo ngo aguhhe hanyuma muri za mpamvu twitwaza zidashinga kandi zidafatika zitanavugwa n'umutima cyangwa se n'ururimi rufite ugutinya imana ahubwo ari urwo kwikiza gusa no gushaka bimwe mu byuho bito bito cyane bidashobora guhisha nyirabyo kugira ngo abyihishe makuwe ibada ni ukuvuga ngo nta bushobozi mfite bwo gutanga ibara bwo gutanga igitambu nibyo ntago abantu bose nyagasa ni allasubhanahu ta'ala yabaringanyije ariko nanone kandi guhakana inema mu ntema z'imana nabyo ni ikindi cyaha mu yandi makosa dukora by'umwihariko kuri kino gitambo buri musilamu akwiye gutanga igitambo cye akagira ikigenge mu cya iburahimu aleyhi hisilamu ese nturebe uburemere bw'igitambo aho iburahimu we yari ategetswe gutamba umwana we iyo tuza gutegekwa gutamba abana bacu muri umuti muhammadin salli allaha ariyo wowe udashoboye gutamba intama aho urabona wari kuzagera icyo ugeraho cyangwa se hari icyo wari kuzashobora muri iri dini umuyisilamu agomba kwereka imana ukuri kwe akayereka urukundo rwe akayereka ubushake bwe bwo kugandukira imana akereka kwitwaza impamvu zidafatika iyo tuvuze ngo ni kuba afite ubushobozi bwo kubona igitambo ntabwo ubushobozi bwo kubona igitambo ari uku ugomba kuba ufite amamiliyoni n'amamiliyoni mu bubiko bw'amabanki cyangwa se mu bubiko bwawe bw'imitungo yawe no mu bibabaje biteye n'agahinda kurusha ibindi ni uko hari n'abafite ayo ma miliyoni ariko bibagirwa uyu mugenzi wo gutanga igitambo ya igitamboyadala urinjiza amafaranga cyangwa se urakorera amafaranga cyangwa se utunze amafaranga ashobora kuvamo igitambo kandi cyava mu mutungo wawe ntuhungabane ukicara ku munsi w'irede udatanze igitambo ahubwo ugashishikazwa no kugura umwenda mushyashya wo kujya mwirede cyangwa se kugurira umufasha wawe cyangwa abana bawe cyangwa gutegura aho uri busohoke iki ni kimwe mu bimenyetso bigaragaza uko bemera guto cyane kuri mu bimwe mu bituza byacu kandi dushobora guhindura ku gikorwa gito cyane gusa no mu bikorwa nk'ibyo ngibyo tuba tutahaye agaciro ariko inshuro nyinshi byatewe no kuba tutasobanukiwe amategeko yabyo atari uko imitima yacu yanangiye ahubwo ari uko tutasobanukiwe amategeko y'imana mu bikorwa nk'ibyo ngibyo ndavuga nti ni n'ikimwaro ntibikwiye kandi bikwiye no kugutera ipfunwe niba uri muri ba bandi iyo yabonye umushyitsi w'icyubahiro amenya ko itungo agomba kuribaga ariko yabona umushyitsi w'icyubahiro wa allasubhanahu wa taala n'impano y'umwihariko yahariwe intumwa muhammadin sallallahu ariyo sanamu yo gutanga igitambo ukumva ko wowe utarimo cyangwa se utayubwiwe rimwe na rimwe ukaba wakumva umuntu arimo yineye naguzi uvuga ati nge ntabwo nkunda gutanga igitambo ku irede indi iryamira nkaruhuka cyangwa se agatanga ibindi byinshi cyane cyangwa se no kwisobanura yiregura ngo naratumiwe cyangwa se reyidi yanjye nzaba ndi kumwe n'abantu runaka cyangwa se ibonaka ngibyo ntabwo bikwiye kukubuza gutanga igitambo igitambuko byagenda kose niba uzaba uhuze tanga ingurane yacyo ugihe abaguhagararira baguhagarare bagutangira igitambuburi muri isilamu ufite ubushobozi yumve ko yamena amaraso ayamenera allasubhanahu ta'ala kuri ya matungo nyagasani yamuhaye igitambo n'ubushobozi bwacyo si ngombwa ko ugomba kuba ufite ibya mirenge nta nubwo ri ngombwa kugomba kuba ufite ubushyo bw'amatungo kugira ngo ukoremo ahubwo niukugomba kuba ufite umutima ukunda kandi wubahisha amategeko y'imana wumva ko kandi bibikureba wumva ko icyambere gikenewe ku munsi w'ilaidi siugusohoka siukujya mu gitaramo siukwambara umwenda mushya siukwakira abantu benshi sino kwitabira ubutumire iambee gikenee kuiredi nkuruiugutanga igitambo nushobora kugitanga umenye ko mu bagaragu beza babandi bo intumwe y'imana s wsa yavuze ko bari mu b’imana beza kandi koko uzaba uri mu bagaragurimana beza ariko ushobora kuba utagifite udafite n'ubwo bushobozi reka nguye inkuru nziza y'uko intumwe y'imana asa n'uwa ariho ariho muri haditi za jahabiri bida abwirara radiyo anhu ko intumwe y'imana asa n'uwa ariho ariho yakinjije ikabaga intambwe ebyiri z'amahembe hanyuma intumwe y'imana asa n'uwa ariho ariho selama mukuzibaga twayo ikavuga iti allahumahaza ane akavuga atiimana nyagasani ibi iki ntibagengewe wa mimariramwiyudahiminumati na wa wundi utabashije gutanga igitambo muri ba bandi batakibonye muri umumati muhammadin sallallahu ariho salam naho uwakibonye cyangwa se ufite ubushobozi akaba atabyitayeho gusa cyangwa se ari ntibindeba uyu nguyu ntago ntekereza ko yaba ari kumwe ngabo n'abongabo b'intumwimana sallallahu ariho salam yafashije cyangwa se yakuyeho icyo nakita nk'ako gahinda ko kubura ibyo batamba mu minsi nk'iyi ngiyi n'aya minsi abagaragwa babiyegereza ku iteka rw'ubusobanuro Allah mugaragwa rw'ubusobanuro butanu igitambo ushoboye kugitanga waba ukeneye waba ugibonye ku mafaranga ufite cyangwa se ugakenera kugurisha kimwe mu bikoresho ufite kugira ngo ubone umutungo kubera ko iyo tuvuze ngo ubushobozi hari uwibeshya ko agomba kuba afite amafaranga afatika ari hariya cyangwa se afite ibyo nakita ngo amatungo afatika ari hariya oya muri isilamu kuba wagurisha niba utunze televiziyo ebyiri ukaba wagurishamo imwe kugira ngo utange igitambo niba ufite telefone ebyiri ukaba kugira ngo ubone utange igitambo niba ufite igikoresho mu bikoresho mu rugo ushobora gutakaza cyangwa se kugurisha ntugira ikibazo cyangwa se wabitsemo umutungo wawe nk'uko wagira ikibazo icyo ari cyo cyose cyangwa se wakenera amafaranga ukumva ko ugiye

umuyisilamu yicara akifata amapfubyi ku munsi wi cyangwa se kubera ko hari uramuha igitambo cyangwa se kubera ko hari uzamutumira cyangwa se kubera ko hari ahazi hazatangwa ibyavuye muri icyo gitambo ngo yumve ko wowe bitamureba birakureba kandi ni inshingano zawe kandi uko urushaho kugaragaza umuhate n'umurava mu kumvira allah ni nako allah arushaho kukuzamura no kukorohereza no kugushyigikira mu byawe kandi no kukurinda ibyo utinya kubera ko uri mu bagaragabimana beza igitambo mu nshyamba tuvuze mu mategeko yacyo akireba ni uko uyu mugaragu subhanahu wa taala ushaka gutanga igitambo agomba kumenya ko igitambo kiri mu migenzo yashimangiwe kurusha iyindi kugeza ubwo bamwe bamenye abona ko ari itegeko n'ubwo atari itegeko ntakuka ariko ni kimwe mu bikorwa byashimangiwe mu idini isilamu kugira ngo umuntu atange igitambo ni uko icya mbere agomba kuba afite ubushobozi n'ubushobozi ni bwo ubundi twavuze ko nubwo byaba ari ukugurisha bimwe mu bikoresho byawe byaba ari inkweto byaba ari imyenda muri bya bindi birenze ku byo ukeneye cyangwa se wabura ubuzima bwawe ntibuhungabane mu bandi imwe mu isilamu ndagira ngo umenyeshe ko kuba waba ufite inkweto imiguru ine itanu ukaba waburamo ibiri cyangwa se ipantaro cyangwa se imyambaro icumi ukaba waburamo itatu n'ibindi ibyo ntacyo bishobora gutwara mu buzima bwawe ni ibyo ngibyo nibyo bituma bamwe mu bantu batekereza ko bari mu murongo w'abakene kandi atari abakene ahubwo gusa bafite ubukene bwo ku mutima no kwifuza no kureba abari hejuru bityo bagasuzugura za ntema z'imana zibariho ubwo bushobozi iyo umajije kubona bukaba bwabasha kuvamo mbere igitambo cya kindi kigeze kuri cya gihe cyo gutamba ni igihe cyo gutamba mu bitambo ni amezi atandatu ku ntama ni umwaka ku ihene ni imyaka ibiri ku nka ni imyaka itanu ku ngamiya iyo ufite itungo cyangwa se ubushobozi ufite bwavamo itungo rimeze riri muri ubwo bwoko icyo gihe uba uri muri ba bandi wemerewe gutanga igitambo icyo gitambo kigomba kuba kidafite intenge kubera ko iyo gifite intenge ntago cyemerwa muri isilamu bityo kigomba kuba kitarahumye ku buryo kitabasha kurisha cyangwa se ngo kibe kirwaye ku buryo cyazonzwe mu buryo bugaragara cyangwa se ngo kibe ari igitambo gisuzuguritse cyangwa se gishaje cyane cyashizeho imisokoro kigomba kuba ari igitambo cyiza kandi kiryoshye kinameze neza kabone nubwo cyaba kitabyibushye cyane ariko kikaba gifite ubuzima bwiza kandi bwuzuye ariko intumwe mw'imana nsalliwalahu ariho selama iyo ibagaza izo ntambwe ebyiri zari intambwe ebyiri nziza z'amahembe kandi zibyibushye nawe uko urushaho kubona igitambo cyiza ni kurushaho kuba w’imana mwiza hanyuma kirazira ko agira icyo agurisha muri icyo gitambo kabone n'ubwo yaba ari gutanga inyishyu n'ikiguzi wamufashije gutamba iyo umuntu agufashije iyo ugiye kumuhemba umuhemba mubiri hanze y'igitambo ntabwo umuhemba mubiri mu gitambo hanyuma ikindi nuko kigomba kuba cyageze igihe cyacyo ni igihe cyacyo ni ku munsi w'irede nyuma y'uko abantu basenze irede hanyuma ugatanga igitambo cyawe kugira ngo uyu mu bagaragabimana beza ahangaha iyo agiye gutanga igita yamaje gutanga igitambo muri sunna z'intumwe y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam nuko akibaga nakabo namaboko ye nuko ari witambira igitambo cye iyo atabishoboye agashyiraho umuhagararira ibyo ngibyo ntacyo bitwaye byabari ari kubwo nyinshi cyangwa se kubwo uh, intege mu gikorwa nk'icyo cyo kubaga itungo cyangwa n'indi mpamvu mu mpamvu izo ntacyo zitwaye ariko ibyiza kurushaho nuko yakibagira yabatabishoboye agashyiraho umuhagararira hanyuma ikindi ni muri suna cyase nibyiza ni byiza ko inyama zaco zigabanywamo ibice bitatu igice cyagenewe abakene n'igice cyagenewe impano n'igice cyagenewe ubwite agomba we n'umuryango we ahangaha ibi bice singombwa ko bingana kandi nanone sinangombwa ko bitangwa ari inyama ushatse wabitanga ari inyama mbisi cyangwa se ukabiteka ariko wa ko muri buze gusangira bakaba barimo izo ngeri zose urugo rwawe nawe ubwawe ibyo ngibyo birasobanutse kandi birazwi n'ubugomba kubibonaho igice cya kabiri igice cy'impano igice cy'impano nicyo kinahabwamo batari abayisilamu nacyo gihabwamo abakungu cyangwa se n'abandi batari mu gice gihabwamo isodaka n’abaturanyi n'abandi bose mu bavandimwe n'inshuti n'umuryango wo hafi cyangwa se mugari bose babona muri iki gice cy'impano keretse iyo bari mu rwego rw'abakene cyangwa se harimo aba bakene hanyuma bakinjira mu cyiciro cya gatatu cy'abakene n'abakene bagomba kuba ari abakene ba kisilamu muri ba bandi bahabwa muri ibi bitambo ni ibingibi bamwe mu bamenye bagaragaza ko ari ariwo mwihariko kuba harimo impano niyo mpamvu abakene bagomba kuba ari abayisilamu kubera ko abatari abayisilamu babonye mu cyiciro cy'impano bityo ku bijyanye n'isodaka bagomba kuba ari abayisilamu hanyuma yarangiza yarangiza iki gitambo cye akagisabiraho iduwa ino mpamvu intumwamana muhamad w cyangwa se mu magambo agomba gukoresha mu gihe cyo gutanga igitambo nayo nkayo ngo twavuze intumwmana yavugiye ku gitambo cyayo hanyuma yarangiza ya ikanabwigisha umati muhamadin alaihi wsam nabyo ni ukuvuga ngo bismillah Allahu akbar bisumira allahu akibaru inshuro imwe akavuga ati allahu mahala an akavuga ati mana nyagasani iki ni nge ucyitambiye wa an ahribeyiti cyangwa se wa osorati nge n'umuryango wanjye yabivuga mu cyarabu cyangwa se mu kinyarwanda ibyo byose ntacyo bitwaye hanyuma akinjira mu batanze igitambo kandi dusa witeka rwose wa taala ko yatwakirira ibyo bitambo kandi ko yatushyira mu bagaragube beza kandi ko yadushyira muri ba bandi bazasanga ibikorwa byiza by'ibyo bakoze ku minzira n'ibyiza aha mu gusoza nuko wundi ufite umugambi wo gutamba yirinda gukogosha umusatsi we cyangwa se guca inzara cyangwa kugira akura ku ruhu rw'umubiri

aramenye ntazagire icyo akora ku ze cyangwa se kumusatsi we ari nako kandi umuisilam agomba gutakambira ko imwakirira kandi ko mu byiza dusaba witeka allah subhanahu ko yakomeza kutwongera umurava n'imbaraga mu kumugandukira no mu byinshi bitandukanye mukumwikundwkazaho no kumugandukira kuko ariwushoboye byose alamin